Shuti bavandimwe bakunzi bagakiza Imana aduhereye ubuntu muri Kristo Yesu reka dufate umwanya twongere dushime Imana kandi dukwiye kwishimira ineza yayo n'ubuntu tugirira reka tuyishimire ko turi mu bihe byiza reka tuyishimire ko turi mu bihe byiza tutigeze tugira mu mateka y'inyoko muntu by'umwihariko mu gihe cyacu kubera iki ndimo kuvuga ngo ni byiza turi mu bihe byiza ibihe bitubwira ngo ibyo mwabwirije ibyo mwabwirijwe ibyo mwizeraga n'ukuri ntabwo mwibeshye mbega ibihe byiza turi mu bihe byiza aho isi yose igira ikanguka mu mutima ugusimvuza isi yose nk'abatuye isi bose nibura buri mugabane buri hantu hakaba hari abantu bakangukiye iby'agakiza bidashingiye ku kibwirizwa cy'umubwiriza oya da ahubwo ari Imana ibyikoreye kandi ikabikorera ku isi yose uburuva tutari mu bihe byiza turi mu bihe byiza aho ababwiriza babwirije ko abantu bakwiye kutita ku isi n'ibiri mu isi bakarakarirwa buri muntu wese akaba amaze kubona yuko buryo wacu atari inaha mbega ibihe byiza reka tuyishimire iyo neza yayo tugiye kwigana ijambo rivuga ngo mwibuke muka loti dushime Imana Mana yacu data wa twese tugushimiye ko tugeneye umwanya tugushimiye ko washimye ko ari twe tugomba kuba turiho muri iki gihe turagusaba Mana ngo mu ntege zacu ugaragaze imbaraga zawe kandi kubw'ubuntu bwawe uduye gufatira icyemezo ubugingo bwacu bigishoboka ijambo rigiye kumburwa wayoboye abaryanditse uyobora abagiye kuryiga mu izina rya Yesu amen mwibuke muka loti ni ijambo ryanditse muri Luka 17:32 mu bimenyetso bizaranga iminsi y'imperuka waruzi ko harimo no kwibuka muka loti Nusoma neza iryo jambo urabona ryanditse ku kagingo kavuga ngo ibizabaho mu minsi y'imperuka. Mu bizaba mu minsi y'imperuka rero hagomba kuba harimo no kwibuka mu karuti. Kubera iki Yesu yakoresheje iri jambo ni iyihe mpamvu abantu benshi bahita bagira ngo mu karuti nuko yahindutse inkingi y'umunyu bibiri kavuga ngo na bugingo n'ubu nyamara hari ikintu gikomeye cyabaye kuri muka loti cyatumye Yesu ashingiraho avuga ngo mwibuke muka loti icya mbere muka loti igihe Imana yahamagaraga Aburahamu mu gice cya 12 cy'itangiriro cyose ntabwo yavuye muri uri abakarudaya wenyine Loti n'umugore we baravuze bati natwe nabo dusigara. Erega shenge ubwo muka loti atangiye urugendo nubwo atarusobanukiwe nk'uko uwahamagawe yarwumvaga. Atangiye kurugenda. Uwo muryango wo kwa Aburahamu ubwo muwumvireho yuko ari nawo muka loti yabarwagamo bitewe n'isano Aburahamu yari afitanye na Loti n'uwo mugore iyo sano yayigendeyemo. Muka loti arahaguruka igihe cyose bari bataratandukana ngo umwe ajye hamwe undi ajye ahandi iyo miryango yari ikiri hamwe ntabwo rero uyu mugore yari umushyitsi ku by'agakiza cyangwa se kubwo kuba mu ruhande rw'Imana icyo bisobanuye isi y'icyo gihe yari yo gusenga ibigirwamana nta cyerekezo cy'Imana yo mu ijuru bari bafite nta tsinda ryabagaho risenga na capiro ry'ibitabo n'abamisiyoneri dekada na rugo rwo kwanaka wasura ngo muganire ku makuru y'iby'ubugingo oya ariko uwo muryango wari umwihariko kuko Imana yari yarawutoranyirije mu isi yose kugira ngo ube umucyuvira amahanga igende wigaragariza uwo mugore rero nawe agira amahirwe yo kuba umwe mu bagize uwo muryango yari mu gisekuru cy'abizera bose ari Aburahamu nyirarume w'umugabo we Loti ayo mahirwe ayakuriramo yari umugore rwose udatozwa kwakira abashyitsi urugo ku munsi na bibiliya bivuga ibyo rwa kabiri rwa Petero igice cya kabiri 7 bibiliya irabivuga rwose kwakira abashyitsi urwo rugo rwari rubizi
nuko noneho kandi na wundi wo kubakira uretse uwo mugore ushashana hafi na kure ucicikana ngurugo abarugezemo bavuge ngo twageze mu rugo rw'abantu b'Imana kurya no kunywa byahoraga kwa Loti Aburahamu atirega ajya gusura abavandimwe mukaruta akaba arakiriye abamarayika bagera ubwo nabo bagendera urwo rugo mukaruta arakira wakwakira abashyitsi bavuye mu ijuru ukaba koko rwose udafite amakuru y'ibyaho mbega imirimo yakozwe mbega ibintu abantu bakoze ko bashobora kwiburana ubugingo mbega imvune abantu bagize n'ubu bakigira biteye agahinda nyamara umuntu abishaka atabishaka ashobora guhusha intego kana utayihusha burya hari igihe abantu bishimira kuba muri iyo miryango urugo rwakira abashyitsi ntabwo ari bibi binasigaranye bakeya mbega ibintu mbega imana nziza ariko na narimwe imirimo myiza izigera isimbura ubuntu ijuru ryaduhereye ubuntu nabwo imirimo myiza izigera isimbura agakiza twakira kubo kwizera ahubwo urangaye yakubera imusozi ukunye uguhagaze imbere igakubera inkomyi ukamera nk'uko abayuda bari bameze birataga ibyo bakoze aho kwirata ibyo icyo Kristo yabakoreye none mbese muvandimwe nawe ni waba wishimira ubwo buzima hari abagore beza rwose bazi kwakira abashyitsi ukabona ko urwo rugo warugezemo nawe ubwawe uvuga uti kuki ukaba watera icyizere n'urwawe birashoboka ariko mbese bafite ahantu bahinira amavi bagatabaza ijuru kubw'ubugingo bwabo bushobora kuzimira hari abagabo bahaha rwose bakageza ibyo kurya mu rugo kubera ko bafite abadamu bakunda Imana n'ubwo batajya baboneka mu babasura ngo bagane iby'agakiza abagiye gushaka ubuzima akumva nyuzwe n'ubwo atabangamira umugore we kubwo abashyitsi bahagenda hari abamva ubwo baba mu itsinda ry'abantu b'Imana aho itsinda rivuzwe hose aba yahageze aho rivuzwe aba yahageze nuko mukaruti yarari hari abantu banyuzwe no kugura ibitabo babishyira mu ngo zabo iyo umubwiye uti igitabo iki n'iki ati ndagifite ariko amakuru akirimo y'abagenzi ntabwo ayazi wibuke mukaruti mukaruti azimira atyo abamarayika bamuha amahirwe ya nyuma ngo bamuvane aho hantu yatinze mu mirimo y'isamuhuri biramuvuna ahagara mu nzira niyagera aho yagomba kugera ariko niyanagwa isodomu ngo abisodomu atavuga ngo burya nawe yari umunyabyaha ubu hari abantu benshi n'inyandiko zibivuga b'abanyantege nke bagomba gusinzira mu bika bibiri mu ruhande rw'abatazajya mu ijuru bazasinzira bari abantu beza ariko Imana mu mbabazi zayo ibona ntibakwiriye guhura n'ibyago birindwi bazava mu kayira hari abantu b'Imana bazava mu kayira basinzire kuko nabo ubwabo kwizera kwabo kutahangana n'ibihe birushya ariko tekereza kugira ngo abo banyangeso nziza basinzire abagiye gutabara batumva ukurikije uko yarari ubuhamya butangwe naho ni ukugira ngo abisodomu badasekere umuryango ngo nawe ararimbutse uhagaze muhe mugabane wibuke mukaruke igihe Pawulo yandikiraga Abatesalonike urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike igice cya 5:23 Imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora hano hari ibintu bitatu Pawulo avuga icya mbere aravuga umwuka umugabane w'umwuka umugabane w'ubugingo amaraso umugabane w'umubiri inyama n'amaraso ndagira ngo mbabwire ngo igihe bibiri azazitarabaho natsinda risenga wabona ku musozi nta gitabo kivuga iby'Imana gihari abantu b'Imana bari bariho utababwira ngo genda usomaha ariko bari barasoreweho n'aya magambo avuga ngo Imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka ureka mabwire igice cy'umwuka muri wowe n'ikitarindwa tugiye kugera mu isaha twakwa na Bibiliya tugiye kugera mu isaha
abantu bahagarara bonyine mu kwizera kwabo. Nusoma igice cya mbere cy'igitabo cya Daniyeli, aho ayo magambo narayize nanjye numva koze ku bugingo. Igihe basabwaga kurya ibyo kurya by'ameza yo ku meza y'umwami, ntabwo bigeze bibiri barabivuze, ntabwo bigeze baganira ngo none se tuzabiryeho ntituzabiryeho. Telefone zo ntabwo zari ziriho, ntabwo nzi nimba bararaga mu cyumba kimwe. Ibyo ntabwo sibyo byihutirwa cyane. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Bibiliya iravuga ngo bagambirira mu mutima kutiyandurisha ibyo kurya byo ku meza y'umwami. Bagambirira mu mutima, uramutse ugambirira umutima ku myenda yawe, uwo mwejyanye yabisomaho. Muri iki gihe abantu barabura uko bifata, ugasanga arabaza ati nk'ubu umuntu yakwifata ati abo basore baburoni. Ntabwo bigeze bazibazanye ngo tubigenze gute, bagambirira mu mutima. Iyo ugambiriye ikintu wowe ubwawe, kwizera kwawe n'ibyanditswe byera bikakuyobora, niyo ukirenganyirijwe ntabwo ucika intege. Kurenza yuko yaba inkuru ubwiwe n'abandi. Uyu mugabane w'umwuka rero, uyu mugabane w'umwuka niwe ijuru rigiye kuganiririza abandi. Imana ni ikati korosi abandi batakare kubera ko batafite uwo mugabane w'umwuka ijuru rivugiramo. None se Mose ari mu butayu ryavugiraga he? Ko na Yesaya na Yeremiya na Ezekiyeli, ko n'ibitabo bya Mose bimwe yari atarabyandika, ariko igice cy'umwuka cyari kizima. Igice cy'umubiri n'ubugingo ni igice tugomba kwitaho binyuze mu cyiciro cyo kwirinda cyangwa kwitungira ubuzima. Mwebwe ubwanyu, umwuka wanyu, uwo ni igice cy'umwuka. Umubiri n'ubugingo birarindwe bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azazira. Kandi ibahamagara ibabwira niyo kwizerwa. Reka mbabwire, ntabwo twahisemo nabi guhitamo Imana yo mu ijuru. Nuzigire wemera n'igitekerezo kikumvisha yuko wihuse cyangwa wibeshye. Oya, upfa kuba uri mu murongo ibyanditswe byera byemera, udacirwaho iteka n'inyandiko iyo ariyo yose. Kuko amarangamutima nayo agiye kurikora abantu bibwira ibintu babyitirira inyandiko. Oya, ibyanditswe byera n'umurinzi wacu. Kujya hirya y'inyandiko ni ugutakaza ubugingo. Yesu ati amagambo babwira niyo mwuka kandi nibwo bugingo. Yohana 3:63. Amagambo mbabwira niyo mwuka kandi nibwo bugingo. Nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati nimuguma mu ijambo ryanjye mukaba abigishwa banyakuri, namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura. Nuko umwana naba batura, muzaba mubatuwe by'ukuri. Iki gice cy'umwuka cyo muri wowe kirarindwe, muvandimwe. Kirarindwe ubwo uzaba urimo winjira mu bihe bisharira. Icyo gice ari kizima, cyarinzwe ku gihe cya Nowa. Imana iravuga arumva, imubwira icyo akora arumva. Cyarinzwe ku gihe cya Yobu, ababazwa n'ubuzima busharira, yatangiye kwatakwa n'urugo rwe, yatatswe n'abaturanyi babanaga mu bihe byiza, wagira ngo barabavandimwe. Nuko bamwatatse nawe arinda igice cy'umwuka, yababazwa ati reka da, amaso yanjye azamureba sayundi. Nawe igice cy'umwuka cye ni kizima. Uwo mugabane w'umwuka muri wowe urinde cyane, kuko ari aho uzagera ubure n'uko uhamagara umuntu ngo ese abantu bazinjira mu mibabaro baterefona ngo nyibutse amagambo yanditse aha ko nayibagiwe. Oya, ijuru rizaba ririmo gukora n'igice cy'umwuka. Imana ni ikata n'ikorosi, ubwoko bwayo bumenye inzira. Bibiliya iravuga ngo iburyo n'ibumoso nimuzajye muhaca, ahubwo nimujya kugenda muzumva ijwi ry'Imana ribabwira ngo iyi niyo nzira bariyo munyuramo, kandi hazaba inzira nyabagendwa, izaba inzira yo kwera. Bibiliya ikatubwira ngo abandi b'imitima ntibazayicamo, izaba iy'abandi. Uwo mugabane w'umwuka mu bugingo bwawe urahari, urahari. Bibiliya ivuga ngo muzibutswa ibyo mwize, uzabibutsa azaba aje gukorera mu gice cy'ubwonko cyangwa se cy'umwuka muri wowe. None nshuti yanjye, harebe neza, hararindwe. Niyo mpamvu Pawulo igihe yandikira itorero ry'i Roma igice cya 12 yavuze amagambo umurongo wa mbere n'uwa kabiri
Nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kwikora kwanyu gukwiriye kandi nimwishushanye n'abiki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose nuko mugomba kuba ubugingo bwanyu burinzwe nibubeho umugayo imibiri yacu ikaba yarashyizwe ku gicano cy'Uwiteka kandi ijuru ryatuganiriza bigakunda ndetse igihe Yakobo yandikaga urwandiko rwa Yakobo nyine akarwandika ndagira ngo ubwire amagambo yavuze ku gice cya gatanu umurongo wa cumi na gatandatu mwaturane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe gusenga k'umukiranutsi kugira umuro mwinshi iyasenganye umwete mbese bavandimwe abise bagombaga kuba bari mu gukora iki igihe umutambyi mukuru yagombaga kuba yinjiye mu cyumba cy'ahera cyane gukomeza umurimo cyangwa gusoza imirimo yose yakozwe mu mwaka mu gihe cya kera ishyanga ntabwo ryemerwaga muri rusange reka da nubwo bahamagarwaga muri rusange ahubwo byari umurimo wa buri muntu ku giti cye byari umurimo w'umuntu ku giti cye ntabwo tugomba kwishimira ibyo basogokuru bakoze barabikoze birandikwa kugira ngo bibe ubuhamya bw'ubugingo bwawe ahubwo uyu mwanya ugomba guhagarara kuko ni wowe uri ku kibuga kandi ni wowe ugomba gusobanura ibyawe agatabo kitwa Integuza volume ya gatandatu page 15 aha Bibiliya igaragaza ko kuri uwo munsi w'impongano mu gihe umutambyi mukuru yabaga yinjiye ahera cyane guhumana ubuturo abise basigaragara hanze basenga binginga Imana ngo ibyaha byabo bibabarirwe basigaraga bibabaje imitima kubw'ibyaha bakoze basigaraga basabana imbabazi mbese wabaga ari umunsi uteye ubwoba nta muntu n'umwe wawubagamo anezerewe ahubwo bose babaga bibabaje imitima basaba Imana kubemera nk'abana bayo ngaho rero iyo ugiye mu gitabo cy'Abalewi igice cya 23 niho tubona aya magambo mwibuke mukaro kuba mu itsinda ry'abantu b'Imana kubishuti nabo ntabwo bihindura ubugingo ahubwo reba nimba ubugingo bwemewe abari 23:26 Uwiteka abwira Mose ati ariko umunsi wa cumi y'uko kwezi kwa karindwi niwo munsi w'impongano ujye ubabera uwo guterana kwera mujye mubibabazaho imitima mutambireho Uwiteka igitambo gikongorwa n'umuriro nimukagire umurimo wose mukora kuri uwo munsi w'impongano muhongererwaho imbere y'Uwiteka Imana yanyu umuntu wese uzibabaza umutima kuri uwo munsi umuntu wese utazibabaza umutima kuri uwo munsi azakurwe mu bwoko bwe nshuti bavandimwe bene data igihe Yesu yinjiraga mu cyumba cyera cyane mu cya 844 byari icyerekezo kuva ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi hagomba kuba kuvuza amakondera kandi amakondera yavuzwaga mu buryo butandukanye yagiraga n'amajwi atandukanye kandi seri yari yarigishijwe buri jwi ry'ikondera rivuze n'icyo rigendereye kuri bo nawe bagajijwe mbere yuko Yesu Kristo asohoka mu buturo bwera bwo mu ijuru hagomba kuvuzwa amakondera y'ubutumwa bw'abamarayika batatu kandi buzavugwa mu buryo butandukanye ariko intego ari imwe ari ukugira ngo abanyabyaha biyunge n'ijuru cyangwa se abandi bacirweho iteka kubwo kwirengagiza umuburo w'ijuru ni amakondera wari wumva nayo mbega gusubira inyuma kugwiriye ariko mbabaza uyu ni umwanya wo gusubira inyuma uyu ni umwanya wo kujijwa
waruzi yuko ari Israheli nubwo babaga bakikije imiryango yose yasohotse ije gukikiza ubuturo bwera na muntu numwe wabaga afite ikibazo na mugenzi we. Umuntu wese kuri uwo munsi w'impongano washushanyaga iby'urubanza akirengagiza umurimo Kristo yakoze yibonaga inyuma, yibonaga nyuma izina rye ryahanaguwe mu miryango yabise. Niyo mpamvu batubwiye ngo umuntu utibabaje umutima akurwe mu bwoko bwe, abatarimo bibabaza umutima. Umwanditsi waravuze ngo ikintu cyose gifitanye isano no kunezeza kamere abise baragihagarikaga. Ikintu cyose gifitanye isano no kunezeza kamere mubise cyarahagararaga. Ibaze kugira ngo ukurwe mu bwoko bwawe ariko ninde wabyishimye. Buri wese asabwaga kwibabaza imitima akagenzura umutima we kandi akazibukira icya cyose akamara igihe kinini asenga. Kuri ibi harimo no kwigomwa kurya, kandi ikintu cyitwa kajagari ko mu ntekerezo karahagararaga. Abantu bose bakerekeza ku murimo umutambyi mukuru arimo gukora, babaga bateze amatwi barimo bumva inzogera uko zigenda zivuga. Umutambyi yambaye kumakanzu ye kugira ngo uko atambuka humvikane ngo aracyari muzima, aracyari muzima. Izo nzogera zavugaga zarirangiraga bise bakazumva ko babaga begereye ihema cyane. Izo nzogera ni Mateo 24, ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu Kristo. Mbese izo nzogera wacyazumva cyangwa amatwi yamaze kwifunga? Wibuke mukaroti utakangisha ibi byiza wagize kera, uhagarare ku byo ufite ubu. Ibyo ufite ubu uba ari byo uhagararaho, naho amateka yo yabaye icyo gihe nyine. Ni wavuye mu mubiri icyo gihe wari uri mu bihe byiza, ukuri ubu ngubu niko gukenewe. Bagenda bakurikirana izo nzogera uko zigenda zirangira zizabu zabaga ziri ku ikanzu y'umutambyi mukuru, bakabarimo bakurikirana ibyo ari mu gukora mwibanga bucece bacecetse. None ibimenyetso birimo biratambuka umunsi ku munsi, na n'ubu ngubu abantu bacyataka intege nke. None se ubwo ni ikihe kibwizwa cy'abagisigaye muvandimwe? Cyaba cyitwa ngo iki nacyo ngo gitambuke bibaye ngombwa, kuko nta kima ntabwo yatanga umwana wayo ngo ahagire ibindi kugomwa. Ni ikihe gitabo wumva bakwiriye kuzasoma kugira ngo umutima wawe ukanguke kurenza inzogera zirimo zumvikana ku matangazamakuru n'aho amaso yawe areba? Icyo nticyaba ari ikibazo. Mukaruti yishimira ubuzima bwo kwiberaho gusa, yumva nta mpamvu yo kugira ikindi kintu yakora. Niyo mpamvu Uwiteka yabwiye Mose ati bwira Abisirayeli uti kuri uwo munsi wa 10 w'ukwezi kwa 7 ni wo munsi w'impongano ujye ubabere wo guterana kwera. Na Yesaya ati ndambiwe guterana kuvanze n'ibyaha, ndakurambiwe. Bisobanuye ngo nubwo nta muntu mwaba muri kumwe ngo bigaragare ko hari itano rinini, ijuru rirahari. Na itano ry'abana b'Imana, na gusenga k'umwana w'Imana, ijuru riba ritaje kureba. Nako banzure barero, ubu ni igihe dukwire kwiherana n'ijuru kurenza ikindi gihe cyabayeho. Ni igihe buri wese yabaga asabwa gusaba imbabazi uwo yahemukiye bigishoboka, kandi umutambyi mukuru yarabujijwe gukora umurimo yihuta huti. Yagendaga gahoro cyane ngo hari hataba hari undi muntu waba uri mu gucikanwa mu gukosora ibitagenze neza amateka, buhoro cyane ari mu guha amahirwe n'undi wese. Nibyari bimurande kugira ngo gende atunganye Yezu ubuturo bwera mu isi harimo abasohotse. Oya, uwo munsi yakoraga gahoro cyane avuga ati ahari birashoboka
birashoboka ko hari umuntu utumva neza uburemere bw'iki gihe nawe akaba yakanguka umutima birashoboka agakora yirondereza ngo ahamahirwe n'abatagira icyo bita none se bizaguma gutyo mujye mwibabaza imitima tugomba kuba batubajwe n'icyaha kiri mu bugingo kikitunesha ingeso runaka yiririre uyirege mu rukiko rwo mu ijuru aho kurega bene so ahubwo rega ingeso ikigutsina mu bugingo bwawe uyirege mu rukiko rwo mu ijuru turacyafite umutambyi mukuru arakora buhoro buhoro ariko agiye gusoza umurimo natangaza ngo birarangiye nibwo abantu benshi bazakora ibyo bagomba kuba barakoze mu gihe cyashize kandi kuri uwo munsi hagomba kutambaho igitambo mbese igitambo cya Kristo ni cyarangije umurimo gikwiriye gukora mu bugingo bwawe cyagomba gukora iki bisobanuye ngo amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha kandi uganiye si bisobanura neza ngo kwihana ni iki ni ukubabazwa n'icyaha no kugicikaho ngo nawareka icyaha tuyumvise mubi bwacyo kugicikaho byanikize ntibyatuma twemerwa n'Imana ntabwo umunyabyaha akwiye gutsindisha izicya mu bugingo kuko bidatinze kigiye gufunga amarembo y'ijuru atake uwatakira mubwire ngo sinigeze kukumenya mva imbere mbega ukuntu abantu barize ku gihe cy'imvura y'umuzure ku gihe cya Nowa babonye urugira ukinze babona ibyo bakerensaga bitangiye kuba kandi yandiko zacu zitubwira yuko mu bantu bagoye Nowa ari abafatanyije nawe umurimo abafatanyije nawe umurimo ni bamuguye nabi kurenza abandi bose urabure cyo utazi ni ukuba mu bantu b'Imana utarahindutse ibuka mu karoti imyanzuro igiye gufatwa n'abana b'Imana y'ubugingo bwabo izatuma babahimba amazina y'uburyo bwose ashoboka yajyaga akoreshwa hanze ni abazahimba abantu b'Imana uzihangane dukeneye kwizera kwihanganira umunaniro kandi abantu barananiwe barimo batekereza cyane bakarenza urugero bikabaviramo umunaniro ijwi ry'Imana ryava ngo nyamuna gabanya ikirago gabanya ikirigiti pfina mavusenge mare kuzinga amababa y'imbabazi agiye kuyazinga gende hina mavi umuntu akumva ananiwe cyane ntabwo ari umunaniro ushingiye ku mirimo myinshi yakoze cyangwa amafaranga menshi yinjije ahubwo abantu barananirwa ku bwonko kubera imbere uko hasa naho bamaze gukarigiza ikirenge bakatinza amaso bikabaviramo kunanira dukeneye kwizera kwihanganira umunaniro kabiri dukeneye kwizera kwihanganira inzara uko kwizera kukayihanganira dukeneye kwizera kwihanganira igihe uko kwizera turagukeneye niyo mpamvu uzasanga muri biri hatubwira ngo umugaragu mubi niyibwira umutima ngo databuja atinze abantu benshi bagiye kugongwa n'ikintu cyitwa igihe kandi Imana niyo ifite igihe mu biganza icyo usabwa ni ukubara iminsi yawe kugira ngo utunge imitima y'ubwenge gusa no kuba maso kandi kuba maso ni Daniyeli n'ibyahishuwe iyo birivuze ngo ni ukomeye maso ibikurangira Daniyeli n'ibyahishuwe dukeneye uko kwizera rero kwihanganira umunaniro inzara n'igihe ntabwo Imana ijya ihamagara abantu bayo igihe bafite imbaraga zo kugenda igihe umuntu ananiwe rwose ananiwe cyane ku mpamvu imwe cyangwa indi iramubwira ngo ngwino tugende hagomba kuba gukosora ibitagenda neza hagomba kubaho kuba nta muntu w'Imana muri icyo gihe ufite akajagari mu bwonko basaba gufata imyanzuro ituma babaho bahugutse ngo bakomeze bumve ijwi ry'Imana kuri buri ntambwe y'ibijya mbere bagombaga kuba bahugutse intekerezo zabo zitarimo akajagari reka dushimire Imana cyane ko yaduhaye iri jambo kandi iryo jambo ni ubugingo ubwo ari ubugingo rero wirifata gusa nk'ibisanzwe kuko nshuti abantu benshi bagiye kwicuza na ndabisubiramo ntabwo wahisemo nabi n'uzabyicuze ntabwo wahisemo nabi muvandimwe kandi igihe Imana ivuze ujye wishingikiriza ku cyo iteka kubwiye gusa
kuko imana iguhamagaye ifite nicyo ishaka gukora ubugingo bwawe imbere yacu harasa n'hadashoboka kandi nabwo imana yatunyuza hadashoboka ibyo nabwo yabikora reka da nabwo nanone imana idusaba amananiza oya nibivuze ngo mukomeze iyi niyo nzira burya yabonaga inzira ihari kandi nubwo twagaragara naho ducitse intege umusari mukuru ni uyoboye ubwato mu gitabo cyitwa abahanuzi n'abami ku ipaje 132 haravuga ngo igihe ingabo za Siriya zari zigose risa zimushakisha aya magambo nigeze kubabwira mu byigisho byatambutse ndamubwira ngo Siriya yari ifitanye ikibazo na Isiraheli ntabwo yari igifitanye na Irisa nyamara ikibazo cyavuye kuri Isiraheli gisoza gihinga Irisa no mu rugo yireramo bizakubaho nkoresheje ijambo ngo biza kugira ngo umuntu wese avanemo ibye ikibazo cyatangiye ari Siriya na Isiraheli ibya Isiraheli birahagaze nk'ishyanga ahubwo bihinduranye Elisa ariko Uwiteka yabwiye Elisa ati humura Elisa nawe abwira Uwiteka ati humura witinya kuko abo turi kumwe ari benshi kuruta abari kumwe nabo Elisa abibwira umugaragu we wasohotse asanga ingabo ni nyinshi cyane abona ni ibidashoboka nyamara imana yashakaga ko ibyo Elisa reba n'umugaragu wabyirebera ngo atagenda mu kigare cy'abantu b'imana icyo kigare kiriho nabwo igihe cyose uzakomeza kubona abaguhagarara iruhande bakubwira ngo fata icyemezo hagarara gutya genda gutya oya da uzasabwa guhagarara umwanya wawe Elisa rero abwira Uwiteka ngo Uwiteka humura amaso umugaragu wanjye arore kugira ngo ave mu murongo w'ibyo abwiwe na ubwe abyibonere kandi ibyo birakenewe cyane nyamara nusoma hepfo igihe abantu b'Imana bagejejwe ahantu bibakomereye cyane kandi uko bigaragara bakaba badafite aho bahungira Uwiteka wenyine niwe bagomba kwishingikirizaho iryo ni ijambo ry'ingenzi kandi urarikeneye kuko turimo turinjira ahantu hagusaba oya igihe Elisa ingabo za Siriya zari zimugose hagati ya Elisa n'ingabo za Siriya hari harimo ingabo ziteye ubwoba z'abamarayika niyo mpamvu uriteka kugira ngo nyizera urabona ubwiza bw'Imana izera gusa urabona ubwiza bw'Imana Yorodani yarabanjira kuko igera imusozi ariko Uwiteka yarabari imbere iyo Yorodani yatanze inzira hagati ya Elisa n'ingabo za Siriya hari abamarayika maze abwira Uwiteka ati uyu mugaragu wawe ndashaka kugira ngo uko ndebe ibintu nawe abari kwana wirebe ibintu uko ababwiriza babibona oya wirebe ibintu uko itsinda ribireba oya birebe uko ijuru rishaka kubireba birebe uko ijuru rishaka kubireba wibuke mukaroti utazibeshya kubwaho utuye kubw'abantu b'Imana bahari kubw'itsinda usengana naryo kubw'abantu mugendana ngo wibeshye ko ari byo bugingo ubugingo n'ubwawe n'ijuru gusa kandi ijuru riguhamagara nabwo rikuyobora mu nzira idahari turashimira Imana igihe twibuka mu karoti tumenye ko tugomba kugira kwizera gutsinda kwihanganira umunaniro inzara n'igihe
kandi tumenye yuko ubuntu bw'Imana butajya busimburwa n'ibyo dukora kandi ku gice cy'umwuka kigomba kurindwa ku rwego rukomeye ibidufashamo ituyobore idutegure kuzayibona ubwo izabigarutse kandi sibigitinze uyu munsi ni uvije ubyawe nibinagira umutima ahubwo wemere ubuyobozi bw'Imana bukure mu bugingo bwawe nange mu izina rya Yesu dushime Imana data mwiza tugushimiye kwa duhaye ijambo buri tuyobore nago dukwire kuyoba dufite itabazari muri kiracuza umwijima reka tugende mu isi tutanyuranije n'ushake bwawe kandi tubone ikigaza cy'Uwiteka kiramburiye kutwakira utuma rwobo ko turabanyabwoba udushyire mu gutsinda kw'ijuru mu izina rya Yesu amena.